Rayon Sports yatsinze yitwa Sengere Sport. Ni ukuvuga ngo uriya mutoza Rotifi yajyaga abanza basane kuri benshi. Twiyunze, oya nakwiyunga ubwo mubwire perezida najya atangaza gakeya. Buriya niba uri umuperezida jya wiha icyubahiro cyawe wabaye nka perezida, jya wiha icyubahiro nka perezida. Buriya bintu bagiye gutangaza kuri radiyo wagohe baduteza ubundi rero uretse papa kuva na kera rero ibibazo. Njye navutse rero numva irimo ibibazo, njye navutse rero numva irimo ibibazo, nta munsi n'umwe numva rero idafite ibibazo, ariko izajya ihera. Navutse numva rero ifite ibibazo, na n'ubu nacyo ifite ibibazo, ariko bizajya bikemuka. Rero niba ifite ibibazo ariko bizajya bikemuke. Batita ku mafaranga, iyaba amafaranga mama we twafanye igikona, ndafana bawe rero. Mu miyoborere ntabwo hameze neza, nta buyobozi Rayon Sports ifite. Turashaka basane, udakora ikosa sha, basane, basane shojaferi we, basane shojaferi, basane. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Mugabo Sosomane, reka dutange televiziyo. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Mugabo Evariste. Turashimira Imana y'uko Rayon Sports ibonye amanota 3. Turasaba ubuyobozi bwa Rayon Sports, bwana Jean Fideli, turagusaba yuko wakwegera ubuyobozi ukagira icyo udufasha. Basane mwamubonye, basane mwamubonye, umutoza yikinaga basane. Yewe birambabaje, wabonye igitego yatanze. Yewe ndatsinze amanota 3, ngenda babaza ni gute umutoza yicazaga basane? Uriya mwana afite impano, afite impano iri mu kuguru kwiwe, urayibonye ashonja feri. Twebwe turi abafana ba Rayon Sports, turayikunda pe, turayigwa n'inyuma. Ni ukuvuga ngo njyewe ndi umufana wa Rayon Sports, ndayikunda, bibaye na ngombwa ko nanapfa nayipfira, njye nayipfira, ndabikubwiye. Mama wanjye ni uw'iwacu, mama wanjye ni uw'Inyanza ku Bikari, mama wanjye ni umureyo, sibyo? Kumva mama wanjye ni umurokore, yirirwa asengera ikipe ya Rayon Sports, apfaye niho napfa. Rayon Sports yatsinze yitwa Sengere Sport. Ni ukuvuga ngo uriya mutoza Rotifi yajyaga abanza basane kuri benshi, byambabazaga. Rotifi, uriya Rotifi agomba kugenda, agomba kugenda. Ni ukuvuga ngo kuri APR ku itariki 8 tuzayitsinda. Dufite Asumani, dufite Forunganye ari mu kazi, bari gukira neza. Imana ikunda abareyo sheri. Ni ukuvuga ngo abayobozi bari kuryana, bari kuryana ariko bagomba gushyira hamwe. Ni ukuvuga ngo tubonye amanota 3, turishimye, turishimye, turishimye rata sheri. Suri umukozi, reka nkubwize ukuri kw'Imana, ngende umurege. Mama wanjye ni umurege, mama wanjye ni uw'Inyanza ku Bikari, ku Bigega, aho bita ku Gasoro, sibyo rata? Ngende umureyo, nyikunda kubera mama wambyaye. Ni ukuvuga ngo Rayon Sports ndayikunda hehe, haba mu bibi haba mu byiza ndayikunda. Ni ukuvuga ngo rata bo yani twa Rucango gikunda urashwanya gusa. Ikintu mvuga ku buyobozi bwa Rayon Sports, imiyoborere yabo iraturisha umutima. Turishimye ko dutsinze aya manota 3 tuyabonye, ariko turanababaye kubera ibintu twumva muri komite ya Rayon Sports. Abakunzi ba Rayon Sports dufite agahinda kenshi, niyo mpamvu dusaba abayobozi bacu ngo bagerageze bashake ukuntu bakwihuza, kubera kuri bodi kugera kuri Tadeo perezida wa Rayon Sports, abo bose ibintu byo gukina ibintu bimeze nka politike, ntabwo kuyobora Rayon Sports ari gukina politike. Turabivuze rwose, nibayobore bumvikana. Dukunda ikipe ya Rayon Sports, turayikunda hirya no hino mu zose z'u Rwanda ndetse no mu mahanga turayikunda, ariko nibakomeza kuyiryaniramo gutya barimo gutuma abakunzi bayo bacika intege. Barashaka yuko APR turusha abakunzi, barashaka yuko tuba ikipe y'abafana bakeya mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi bintu nibyo bizatuma tutagira abantu badukunda. Abana bacu barimo gukura bafite agahinda kubera gutaha tubabaye. Turi gutaha tubabaye, abana bacu ntabwo barimo gukunda Rayon Sports kubera ubuyobozi bwabo bw'ubuyobozi bwayo. Barajya kuzana abakinnyi, turishimye ko uyu munsi dutsinze, ariko ugasanga mu mitegurire y'abakinnyi barabanza bategura abakinnyi baryana. Niyo mpamvu ubona nta n'ahantu ikipe irimo kutugeza. Ubutumwa naha abayobozi, umuntu wese ushaka kuyobora Rayon Sports, ndashaka yuko aza yumva akaje kuyobora abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports, abanyarwanda bose, ye kuza ashaka kugira ngo izina rye rimenyekane. Ubutumwa bwiza arashaka mubwire perezida wanjye. Kabisa. Aha. Urabona ikipe ya Rayon Sports igiye gutangira gutsinda. Igiye gutangira abari abatoza, umutoza naza nka kiriya cyumweru bazagerageza n'abari abataka ntibakina. Ikipe izaba ityaye igenda iguruka ari umuriro. Amasengesho byari nzabona Rayon yishimye, iri hamwe muri 11 n'abayobozi bacu bose n'abayoboye Rayon natwe abafana. Hari igihe tuzabona ikipe yacu iri hamwe, kandi namwe abanyamakuru muzabibona, kandi muzi ko neza muzavuga ngo Kagoma iki gihe n'iki yari yarabivuze. Murakoze cyane. Ngira amasengesho yo kurira Rayon Sports. Icya mbere ndirira abana banjye nabyaye, icya kabiri ni mama wambyaye, icya gatatu ni Rayon Sports. Ubutumwa mutagatifu njye bituma njye ndiherera nkarira ngata akazi kanjye kubera Rayon Sports. Ibindi byose byaba byose nishimiye iyi ntsinzi y'uyu munsi, gusa kubigaragara byo Imana iradukunda. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Imana si umuntu, Imana si wowe, Imana si njyewe. Yabanyita Gikundiro forever. Mu mazina yanjye ya nyayo y'ababyeyi ni Mudimana Jean Paul. Wowe utangaza rero niba Nta bibazo, muri stade turavugana ntacyo.